Ekambahe ikaze mwe mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya BTN TV hino umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda kuri BTN TV ku buryo burambuye tariki 16 mutarama 2021 turaza kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu babyeyi bo mu karere ka Ngoma baravuga ko bafite impungenge z'uko hazaba ibyiyongere bw'imirire mibi mu bana bitewe n'uko igikoni cy'umudugudu kitagihari. Naho ubuyobozi bw'umurenge wa Nyarugenge bufatanyije n'inzego z'umutekano bwataye muri yombi urubyiruko n'abasore 13 bari bateguye ibirori barenze ku mabwiriza hayo kwirinda icyorezo cya COVID-19 hanze y'u Rwanda. Komisiyo y'amatora mu gihugu cya Uganda yemeje ko Perezida Yoweri Museveni yukanye intsinzi y'umukuru w'igihugu mu gihe mu myaka 20 ishize tariki nk'iyi hari 16 mutarama 2021 nibwo Laurent Désiré Kabila yarashwe arapfa yitaba Imana. Dufite n'amakuru avugwa mu mikino. Mbahaye ikaze muri aya makuru mugiye kugezwaho nanjye Karera Kayihura ndi kumwe n'intwari zo kubunga bw'ibyuma. Aya makuru yacu munayasanga munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook ndetse no kuri YouTube ni BTN TV Rwanda. Dutangira n'amakuru yacu. Bamwe babyeyi bo mu karere ka Ngoma bavuga ko bafite impungenge z'uko hazaba ubwiyongere bw'imirire mibi bitewe n'uko nta kagoroba k'ababyeyi kacyaba ndetse nta n'igikoni cy'umudugudu kigihari bitewe n'ukwirinda COVID-19. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwo bugaragaza ko nta mpungenge bakwiye kugira kuko ku bufatanye n'izindi nzego bagiye gutegura uburyo ababyeyi bakwibutswa ku midugudu kuguma ku kwita ku bana babo. Yusuf ubona bagenda harakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Igikoni cy'umudugudu cyagiye gifasha bamwe mu babyeyi hirya no hino mu gihugu aho ababyeyi bagiye bagaragaza ko barwaza indwara zituruka ku mirire mibi bityo ngo bakaza kuzivamo. Nubwo hari ababyeyi bagiye babigaragaza ariko ababyeyi bo mu karere ka Ngoma mu kagari ka Gahima baganiriye na BTN TV bagaragaza ko kubera icyorezo cya coronavirus cyateye ngo gikomeje kuba inzitizi ku mibereho y'abana babo, ibyo bavuga ko bishobora kuzasubiza mu mirire mibi abana babo. Ni ukuvuga ngo uko bimeze ko ibihe bya COVID ntabwo tugihura ngo twige abana bacu imibereho uburyo babaho muri ino minsi kwera ibihe turimo ntabwo byoroshye. Abana bashobora kugwingira ni icya mbere, bashobora kugira imirire mibi biturutse n'uko abenshi bari batarabijijukirwa nyine ngo bajijukire uko bagomba kugaburira indyo yuzuye umwana. Tugidakora kubera bitewe na coronavirus urumva hari ibyo byatubangamiyeho. Ubu ngubu tujya gupimisha umwana nk'umuntu nyine utaritaye ku gikoni cy'umudugudu, tujya gupimisha umwana wabo akaboneka mu muhondo mu mutuku bitewe n'uko atitaye ku bintu umuyobozi yagiye avuga wenda COVID itaraza ngo abyiteho. None ubu ngubu hari n'igihe abyukiye mu mirima akaba atagira ibintu bihagije cyangwa ngo igikoma kinywere ku gihe, umwana we rero niyo mpamvu abatujuje ubuziranenge. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma buravuga ko hagiye gukomeza gukorwa ubukangurambaga mu rwego rwo kwibutsa ababyeyi ko bakwiye gukomeza kwita ku bana babarinda kongera gusubira mu mirire mibi. Ibi ariko ngo bakabikora bifashisha ubumenyi bari bamaze kugeraho muri gahunda y'igikoni cy'umudugudu mbere ya COVID-19. Kirenga Providence n'umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe imibereho y'abaturage. Ubumenyi bakuye mu koni by'umudugudu kuko tubyita ko ari ishuri mbonezamikurire, kugira ngo ubwo bumenyi babukoreshe mu ngo zabo. Ubukangurambaga bwo burakorwa. Icyo rero twabasaba ni uko ubumenyi bafite ahubwo igikenewe uyu munsi ni ukubiha umwanya, ni ukubiha umwanya kuko amakuru y'ingenzi barayafite. Hanyuma ayo makuru y'ingenzi bafite aribwo bumenyi bahawe mu bikoni by'umudugudu. Ubushakashatsi bwakozwe na Rwanda DHS bwa 2019-2020 bugaragaza ko 36% by'abana bo mu cyaro bagaragaweho n'imirire mibi, naho 20% bo mu mujyi akaba aribo bagaragarwaho n'imirire mibi. Muri rusange igwingira ku rwego rw'igihugu rikaba rigeze ku kigereranyo cya 33%. Ibi bikagaragaza ko hari igikwiye gukorwa kugira ngo ikibazo cy'igwingira mu bana gishakirwe igisubizo kitaragera ku rwego rwo hejuru ku buryo byazagorana guhangana nacyo. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma. Arakoze cyane Yusuf ubona bagenda. Reka tugari ku mujyi wa Kigali ubuyobozi bw'akarere bw'umurenge wa Nyarugenge bufatanyije n'izindi nzego z'umutekano batahuye urubyiruko n'abasore n'inkumi bagera kuri 13 banywaga amayoga ndetse bari no kunywa itabi ryabujijwe mu Rwanda ryitwa shisha bari barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ndahiro Valence Papi yarakomeza n'inkuru ku buryo burambuye.
Abafashwe bose uko ari 13 abakobwa bari 7 abasore ari 6 aho basanzwe mu mudugudu w'ishema mu kagari ka Kiyovu mu murenge wa Nyarugenge ahagana ku isa 3 n'igice bikira saa 4 z'ijoro kuri uyu wa gatanu tariki 15 Mutarama 2021. Uru rubyiruko rwasanzwe rwiteretse amayoga ndetse n'itabirizwe nka shisha ryaciwe mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka w'2017 nyuma yaho Minisiteri y'Ubuzima yari kiriye ahagaragara itangazo ricira itabi ku butaka bw'u Rwanda. Amakuru yitabwa muri yombi y'uru rubyiruko rwari rurimo kwishimisha muri iyi nyubako ndetse n'umuzamu wari urinze iyi nzu yashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge Madamu Mukandahiro Hidayi. Mu gikorwa rero cyo gukurikirana tureba ko amabwiriza ya COVID yubahirizwa hirya no hino, iyo tumaze gucyura abaturage saa 2 tuzenguruka umurenge tureba uko byifashe. Hanyuma turi muri ako kazi nandi kumwe na komanda wa polisi n'inzego z'umutekano dukorana ku murenge, tumenya amakuru ko mu Kiyovu umudugudu w'ishema hari ahantu hari inzu yateraniyemo urubyiruko rurimo gusa naho rukora ibirori turi mu minsi mikuru kandi turi mu bihe byo kurinda COVID. Ubwo rero twahageze kuko dusanga niko bimeze, tuhasanga urubyiruko rurimo abakobwa 7 n'abahungu 6 ndetse n'umugabo umwe ucunga iyo nzu. Tujyamo tubasangamo dusanga bari kunywa rwose bana bizihije ibirori mu buryo bukomeye, hari bafite bya bintu bita shisha bari kubinywa. So biba ngombwa rero ko tubafata duhamagara na polisi tukaba tubashyikirije urwego rwa RIB kuri station ya Lagarete. Ubu byarenze kuba icyaha cyo kutubahiriza amabwiriza yo kurinda COVID, hajemo icyaha gikurikiranwa mu buryo bw'umwihariko, navuga ngo buhana bw'ibyaha mu mategeko mpanabyaha. Ntabwo njye nize amategeko ariko ndatekereza ko impamvu ko twagishije inama inzego zidukuriye dusaba tugira inama y'uko ubwo hajemo ibintu byo kunywa shisha, ko shisha n'ikinyobwa kitemewe gifatwa mu rwego rw'ibiyobyabwenge, ko tuba twarakuri RIB. Ndibaza ko rero ibisigaye RIB n'inzego z'ubushinjacyaha n'ubucamanza bazakora akazi kabo. Navuga ngo wenda akazi twagatangiye saa 2:50 hafi saa 3. Byabanje kutugora kuko benshi bari bikinjyanira mu byumba kuganira nabo kugira ngo nibura babashe no kwemera kuba dushobora kuvugana nabo tubasobanurire ndetse n'amakosa bakoze, byadufasha umwanya munini. Impamvu umuntu turangije aka kazi aya masaha. Aha yaboneho no kugira inama urubyiruko rukomeje kwishora mu birori nk'ibi rwirengagiza icyorezo cya COVID-19. Mu by'ukuri icyo dusaba abaturage ni ukuri mu kanya njye nahoze ndeba iriya ripoti ya Minisante ishyira ku rubuga mbona abantu 250, nabwiye bagenzi banjye ndavuga nti ibintu biteye ubwoba ariko abantu ntibabyumva. Niba tumaze kugera ku rwego dufite abantu 250 banduye, icyo dusabwa ni ukubahiriza amabwiriza. By'umwihariko rero rwose ndagira inama urubyiruko bibona ngo hapfuye abantu imyaka 50, hapfuye abantu imyaka 90, COVID ntawe itahitana kandi niyitamwica yamutwarira n'umubyeyi cyangwa ikamutwarira n'umuvandimwe. Icyizere ni uko abanyarwanda muri rusange rwose nibareba yuko dukeneye ubuzima kurenza ibindi byose, byishimo tuzabigera uko turi bazima. Abaturage batuye umurenge wa Nyarugenge, reka mbanzana n'abashimire by'umwihariko nibura ko bagerageza kuduha amakuru y'ibibera aho dukorera, by'umwihariko inzego dukorana ku mudugudu ndetse no hirya no hino, kuko nibi tubigezeho kubera amakuru twahawe n'umuturage. Bivuze ko rero abaturage beza nibura bashobora kubasha kuduha amakuru aho amabwiriza atari kubahirizwa, biranadufasha no kurinda ibyaha. Ariko icyo nabasaba nanone Nyarugenge, abaturage ba Nyarugenge, twe turugarijwe, navuga ngo turugarijwe kurenza abandi bose muri uyu mujyi, kuko nitwe twakira abantu bose baza muri uyu mujyi. Aba bana twafashe hafi ya bose naganiriye nabo nta n'umwe uvuka muri Nyarugenge, baje kwizihiriza ibirori byabo muri Nyarugenge. Ubwo rero navuga ngo ni twebwe dukwiye kwirinda tukanarinda n'abandi. Uru rubyiruko rutawe muri yombi mu gihe n'ubusanzwe umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Pidansi Rubingisa aherutse kuburira uru rubyiruko rukora ibirori nk'ibi mu kiganiro cyihariye yagiranye na BTN TV. Rubyiruko turabanza tumvikane ko nibyo koko hagati y'urubyiruko bafite imyaka 20-40 urabona ko ariho bagenda bagikomeza kugira iminsi mikuru guhura no kumva bafite amashagaga y'urubyiruko ko wenda bo icyorezo kitabafata, kuko kera bajya bavuga ngo ni abakuze gusa barwara cyangwa bagashegeshwa. Urubyiruko rero n'abagenzi babo bari kubabwiriza, kuko dufite abandi bakorerabushake mu mujyi ndetse no mu gihugu hose b'urubyiruko nibo bari n'imbere mu kurwanya n'iki cyorezo. Niba dufite abakirwanya cyane tukaba tugenda n'abandi bateshutse bashobora kuba tari kwitwara neza cyane, no kongera kubibutsa ko icyorezo kiri kwica kandi kirica n'urubyiruko. Igikorwa no kubibutsa no kubakangurira guhagarika
ndetse tukanahana turageza abo duhana mujya mubona barara muri stade abishura amande ariko ntitugeraho buri muntu rwose yumve ko ari iki icyo agomba kugira ikibazo cye amakuru yaje kumenyekana nuko uru rubyiruko rwarurimo abanyarwanda basanzwe baba mu mahanga ngaho bari bateguye ibirori bagamije gusezeranaho mu gihe biteguraga gusubira mu bihugu basanzwe babamo BTM TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo ni muri urwo rwego mine mishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta Amaganza ngaho mbi ibiribe mu gicuro bita twakurikijwe umumaro rifite mu mubiri ndabizi ngaho bimbiri ibirenze ndwara ibitera imbaraga nibyo bakubuka aha ibirayo mu cyikiciro mu byo bakumubiri oya biri mu bitera imbaraga n'ibinyamafufu ngaho mbi inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga oya biri mu byo bakumubiri kuko nibikoko mu mwaka ku matungo n'ibinyamisogo inanasi ni ibirinde ndwara ibyo nibyo nize ariko tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka inyama nizo zikugabanyiriza ibiro nukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya mubyeyi gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi wawe ufite bwose indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata amagi amafi n'ibindi ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda Muzaye karasera rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose aho na kanyamuneza. Ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayita arashaho nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ijambo. Ee ni ikosora nkanye nkabo muhamye. Ikosora barisanga mu gihugu hose mu butike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkunda amahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bakane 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 ibyo yose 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 kabisa. Kosora ni ya mbere. Mama ye. Kubindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Alarms Show. Ngaha abasirimu ba shopping ibikoresho byo mungo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye muri Alarms Shop ni usanga zandebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhu runoze original intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunani tambuka wakure table manje hutubati ameza byose biteye amabengeza urahasanga n'ibitanda na matora zabyo garde robe imashini zimesa za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya ese nawe ngwino udusuri icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura ntituzuyaza gutanga garanti twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu uguze kandi turamutwaza yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho Alarms Shop ni kumuhima iruhande neza rwa Banque Populaire Ya masafuriya yafumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse uruganda giant utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminiyumu y'umwimerere adafatwa n'umugese tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17 aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye harimo nka kia pot giant pot ndetse na boxic pot itegereze neza hatagira ukubesha kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na la galette umanuka downtown cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera
imasaka kwihara kuri paruwasi ya masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786559925 cyangwa se kuri 0783283239239 waba uteka kumbabura cyangwa kuri gaze amasafuriya giant utensils niyo gisubizo ukeneye. Aya aracyara makuru kuri BTN TV ku buryo burambuye. Tugiye kwerekeza none mu karere ka Gicumbi ho umwe abaturiye ndetse n'abakora hafi y'umupaka wa Gatuna bavuga ko ubuzima n'imibereho byabo byasubiye inyuma nyuma y'umupaka ufungiwe ndetse ko 19 ikaza none bisubiza ibintu inyuma kurushaho. Ubuyobozi bw'akarere buvuga yuko bwagerageje gutabara abaturage bugenda bushyiraho gutanga akazi kuri aba baturage. Kevin Christian ntageze yatutegura inkuru ku buryo burambuye. Na neguzi ibayeho ku itariki 28 Gashyantare 2019 u Rwanda rwafunze umupaka wa Gatuna usanzwe uruhuza n'igihugu cya Uganda akaba ari wo mupaka ukoreshwa cyane hagati y'ibihugu byombi aho u Rwanda rwatanze impamvu yuko uyu mupaka uri kuvugururwa ngo wongererwe ubushobozi gusa ni ibintu bitashimishije abaturanyi ba Uganda. Gusa ku itariki ya 10 Kamena u Rwanda rwongeye gufungura uyu mupaka by'agateganyo kugeza tariki ya 22 Kamena ibyasaga n'ibimaze gufata indi ntera kubera impamvu za politike byatumye ibihugu byombi biterura ko bifunze imipaka. Gusa ku mpande zombi abayobozi bumvikanaga babuza abaturage ba buri kimwe muri ibi bihugu kugenda mu kindi ahanini biturutse ku kuba u Rwanda rwarashinzaga Uganda gucumbikira no gutera inkunga imitwe y'iterabwoba yari igambiriye guhungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse rukanashinza igihugu cya Uganda guhohotera abanyarwanda bakiganamo. Ibyaje kurangira imipaka ihuza ibihugu byombi ifunzwe. Kuri ubu abaturiye umupaka wa Gatuna bavuga ko kuba ariho byatangiriye mbere byabagizeho ingaruka zikomeye mu mibereho bitewe n'uko bari bamenyereye guhahirana n'abaturanyi ibyatumye hari n'abahise bimuka muri aka gace noneho ngo COVID-19 yaje ibihuhura kaze hari nyine kwari ko umupaka ufunzwe kwa nyine nta rujya rw'abantu ruhari noneho ni COVID n'imodoka zagendaga habagamo abakiriya bahaha ariko ubu noneho nyine ntabo ni gake n'abaturage gake gake mbere ya byose mbese habanje ifungwa ry'uyu mupaka ubwo mbese hari ukuntu mbese twajyaga guhahira hariya mu Bugande n'Abagande bakaza guhahira inaha mbese bivuze nka wa mugani uvuga ngo amaboko abiri ni ukuntu gukarabyanya mbese ni uko navuga nuko nabishanya niko babyita mu Gikiga ariko turi kuri frontier nyine impamvu tuvangamo n'Igikiga birumvikana none rero gufunga umupaka byatugizeho ingaruka mbese byaraduhungabanije COVID-19 nayo ubwo hashize iminsi mike nayo ibitereyemo noneho bizamba kurushaho ubwo muri make icyo nakubwira ni uko ubuzima hano muri kuri Gatuna butifashe neza nyine ikibazo twagize n'icy'amafaranga n'icy'ubuhahirane nanone nicyo kibazo twagize ingaruka dufite nuko twabuze abakiriye n'abaturage bari batuyemo no bari museba cyahandi ubwo urumva ko amafaranga nyine yahise ahagarara ifunzwe nibwo bimuse baragenda. Bavuga ko n'ubucuruzi bagerageza gukorera hafi aha kuri uyu mupaka n'ubundi butagenda neza abakiriye urebye ni gake gake kubera yuko turangura Gaseke Rusine Kigali bikagera inaha nyine biduhe bihenze ubwo rero niyo mpamvu abaturage nyine kwiyakira yuko ibintu bigombye guhenda birabagora turi kureba nyine nk'iramineke ni kureba iri kwangirika kwa abakiriya ari bakeye zirandimu baziranguye batarongera gufunga imihanda nyine ariko bikakurura ko zangiritse kubera abakiriya ari bakeye urabona isoko abantu barimo ariko mbese ni nk'abarindwi ku ijana nk'abatuye mbese abaturiye umupaka nko kuva hano kugera ahitwa muri 19 leta yakabaye mbese itugenera nk'akantu mbese kugira ngo tubashe kuzahuka mu mibereho ujya kubyirira waba byaba byabaye byinshi nk'inyanya wenda bimwe turabimena. Ndayambaje Felix umuyobozi w'akarere ka Gicumbi ubwo yavuganaga na BTN TV ku murongo wa telefone yagarutse ku ngamba zihari zo gufasha aba baturage biciye mu kubahangira imirimo bakuramo amafaranga. Hari imirimo yahanzwe ubu dufite nko muri uyu mwaka w'ingengo y'imari dufite umushinga wa Green Gicumbi ukorera muri za mirenge yose yegereye umupaka akongeraho n'indi mirenge itandatu
uyu mwaka bazakoresha miliyari zigera kuri 6. Umwaka ushize twari twakoresha miliyari 2 muri uwo mushinga ubwawo. Kandi byo no guhanga umurimo ku baturage. Hari imiyoboro y'amazi iri kwakorwa, ibyo byose biha abaturage akazi. Hari uruganda rw'icyayi narwo rukeneye abakozi. Leta nta kidakora kugira ngo abaturage baturiye umupaka bwa mbere mu kubahangira umurimo no kubegereza ibicuruzwa kugira ngo batagire ibicuruzwa bakenera na serivisi zitandukanye. Niba mwana hageze tubujurije poste de sante meze nka centre de sante nayo yatwaye akayabo karenga miliyoni zirenga 200 hafi na 50 yuzuye ejo bundi tuzataha. Hari hybrid moto village yakubatswe, hari na kariya gasoko twahubatse. Niba mwarahageze kariya kana yego twaragasuye. Hari ibikorwa byinshi rero leta igenda ihashyira kandi ishyiramo n'imbaraga kugira ngo abaturage baturiye umupaka muri wa murongo nyakuri wa Perezida wa Repubulika duhaye uko abanyarwanda bagomba kwiyumvamo ibyo wabo kugira ngo biyumvemo iby'iwacu. Twabibutse ko nubwo ibihugu byinshi byafunze imipaka yabyo kubera COVID-19, imipaka ihuza u Rwanda na Uganda yo yafunzwe mbere ku mpamvu za politike, aho ndetse ibiganiro byo kongera gufungura imipaka byagiye biba ku mpande zombi, haba kuguhura kw'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibi bihugu, abayobozi bakuru b'ibi bihugu, gusa byose nta musaruro byatanze, aho ibi biganiro byabaga biyobowe n'abahuza barimo Perezida wa Angola ndetse na Felix Tshisekedi, Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Gusa nta musaruro byigeze bitanga bitewe n'uko ibyo Uganda yabaga yemeye gukora itabishyiraga mu bikorwa. Ibarushimwe Bihe Bimwe Christian, BTN TV, ku mupaka wa Gatuna mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Tukomeza n'amakuru yacu. Ku munsi w'ejo mujyi wa Kigali Gatsata habaye impanuka yakomerekeyemo abantu 5. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera arasaba abanyarwanda kuzirikana gahunda ya gerayo amahoro mu rwego kwirinda impanuka. Kevin Christian ndetse na Semigabo Kamanzi Janvier bafite inkuru ku buryo burambuye. Ntibyari bisanzwe ko ahantu habera impanuka ebyiri mu gihe abantu bakibaza ibibaye ukumva abantu baravuga indi mpanuka muri metero 100 hagati y'imwe n'indi. Ni impanuka ebyiri z'uruhererekane mu muhanda wa Gatsata hafi y'amazu y'ubucuruzi n'amagaraje, aho bakunze kwita ku cyerekezo, aho impanuka yakomerekeyemo abantu 5 barimo abamotari 2 n'umugenzi umwe. Umumotari yahise acika ukuguru undaga ku kamenyo mu gihe abantu bakibaza ibibaye. Hafi aho haberaga indi mpanuka y'abanyonzi 2 n'imodoka, umunyonzi umwe yahise ameneka umutwe. Ewe nuriya motari wari wometse ndi modoka undakasa tamubonye ahita mugonga. Hari modoka yari itambutse ya Vigo pickup double cabine yaririmo yirukanga ijya hirya y'ibitaro, ntago bashiye kumenya ngo ni ibihe bitaro. Hanyuma rero iriya moto iparitse hariya yari ikurikiye iyo pickup irimo yirukanga. Noneho uyu mumotari ucitse ukuguru nawe yarari magenda muri iki cyerekezo, ariko uwagiye guhindukira yari yamaje gushyiramo icyerekezo cyo guhindukira kugira ngo asubire mu cyerekezo yararimo aturukamo. Hanyuma rero kubera uyu mumotari wundi umugonze yararimo yirukanka cyane akurikiye iyo Vigo, hanyuma ahita muturuka inyuma wundi ari gukata aramukubita kuko yaramaje guhindukira nyine birumvikana ahise amukubita akaguru karacika. Kuko ngo ni moto ebyiri zazamukaga, moto imwe idepanshije indi, nuko rero acika ukuguru. Na muntu wapfuye ariko hari uwacitse ukuguru undakuka amenyo. Uyu muhanda bawugize muto bagifasha ari ku kiraro bageze hano imbere umuhanda barawuhumba. Makuru maze gukusanya ni uko rwose hakomeretse abantu 3 kandi baracyanahari na moto zirahari, harimo n'iyi ngiyi. Hari uwacitse igufa ry'akaguru. Njye nana n'umuvuduko udasanzwe w'ibinyabiziga bihari. Uya nantu cyeka bazadusenga za dodani kuko hano abantu barahapfira benshi cyane. Hano abantu basaba dodani kuko hano abantu ntacyo umwe cyashyira abantu batapfuye. Hano abantu benshi cyane barapfa. Ni nka dodani bisanzwe buranga hariya ni umuvuduko nk'urugo nzira ya rubyara umuvuduko. Abanyonzi ni benshi, abamotari barimo barirukanka bidasanzwe. Nusone wazi kundi. Njye numvise ko impanuka itewe n'umuvuduko wa moto. Moto yihutaga igiye kudepasa indi kandi zose ngo zanyarukaga. Numvise ko umwe yacitse ukuguru umumotari akuka amenyo. Abakoresha uyu muhanda wa Gatsata Katuna bavuga ko ahanini nuko ngo ufite igice kinini kibanza kuva Nyabugogo cyagutse
bituma bihuta bagera imbere umuhanda aho ufunganye kuri ibyo ahanini bitera izi manuka banasaba ko bajya bagabanya umuvuduko mu cyifuzo nkatwe nk'abagenzi yaba umugenzi ukoresha umuhanda cyangwa se ababa bafite ibinyabiziga n'ibindi bakwiye kugenda bitwararitse kandi bakagenda bakagendera ku muvuduko mukiya cyane nk'aho mu nsisiro uko usanga nk'iyi manuka ibaye rwose iyo uyu mumotari abatirukankaga ntabwo uriya mugabo agonzi ari kuba acitse akaguru Eko n'uyu muhanda wa Gatsata wose buterwa no kuba birukanka cyane nuko nyine mbogamizi nuko nyine bamwe babirukanka ugasanga umuntu adepaci gaterebye inyuma ko ari ikinyabiziga cyamuturutse inyuma ugasaba impanuka zirabaye cyifuzo uyu muhanda bakongera nk'uko baturutse ku kiraro bawagura bagakomeza bakawagura kugira ngo ibinyabiziga bijye bibone ko bibisikana kuko uyu muhanda ni muto n'ubundi bageze ku kiraro bawugira munini bageze hano hafi bamaze kwambuka ikiraro barawubumba bawugira muto cyane ibinyabiziga birabyigana kandi hatamo ibinyabiziga byinshi impanda ni mpuzamahanga ibinyabiziga byose biturutse hakurya no hino bihurira mu gahanda gato cyangwa bakagira indi mihanda ibiri ku buryo bitabyigana mu muhanda umwe umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera ku murongo wa telefone yongeye kwibutsa abakoresha umuhanda muri rusange ko bagomba kwigengesera anabagenera n'inama icyo tuvuga ni uko abantu bagomba gukoresha umuhanda neza bakurikije amategeko abugenga abantu baba bakwiye kukumva neza inshingano zabo kubera ko burimo n'abagengwa n'ayo mategeko iyo agenda mu muhanda yaba umunyamaguru yaba ugendera ku igare yaba ugendera kuri moto yaba utwara ikinyabiziga impanuka nyinshi zituruka ku gukoresha uwo muhanda nabi kutubahiriza amategeko awugenzemo kutoroherana ibyo rero rwose turagira ngo abantu bibuke gahunda ya gira amahoro ubukangurambaga twakoze ukaza gusa nawe ubugenzi amaguru make cyangwa se unahagaze igihe cy'icyorezo cya coronavirus cyadukaga abantu bagomba kongera kwibuka ibintu by'ingenzi twababwiraga ugenda umuhanda n'amaguru ugomba kugenda hehe ugenda mu kinyabiziga utwaye ikinyabiziga ugomba kumenya ko umunyamaguru afite uburenganzira umunyamaguru nawe agomba kumenya ko ikinyabiziga gifite uburenganzira ku igare uri kuri moto turasaba rero yuko abantu izi mpanuka zihitana abantu rwose tubona yuko zigiramo uburangare bw'abantu kandi mu by'ukuri bitari ngombwa akomeza avuga ko nubwo ubukangurambaga bwa gahunda gera y'amahoro bwagenze buke muri iki gihe bitewe n'icyorezo cya coronavirus yibutsa abashoferi kwigengesera ndetse no kwibuka ko bagomba kugira aho bagiye amahoro naho Kanyamibwa Pascal Bizimana Tiwo Mukeshimana Protenaya Muremye Teodate bahise batabarwa n'imbangukiragutabara zahagereye igihe aho zahise zibajyana ku bitaro bya Kigali CHK kugira ngo bitabweho mu bikorwa by'ubuvuzi Janvier Kamanzi Semigabo BTN TV mu mujyi wa Kigali Mubyeyi nuramuka ugize umugisha wo kubyara uhangayika wibaza aho uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze iturize maze ubihahire muri iturize ubeho shop niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa renjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye wisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na lagalete ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71 relax phone relax phone ni matora nkurangira amba bizira guhombana kuberereme ryashimwe ubuziranenge ni ya yindu ryamahuka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'ubuvivi nawe gura relax phone mucukubiri n'ibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye rega burya mu buzima ndi waramba utaruhutse kandi kuruhuka nyakuri ni ukuryama ugasinzira ukavimvira wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri relax phone
Relax Form ni mungano zose ino nini nibitewe n'amahitamo yawe. Mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere ntihazaburemo matora ya Relax Form. Ejimba vuzidafatana n'imbaho uboshya baryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzeze kudashishoza. Matera za Relax Form murazisanga mu gihugu hose ariko kurangura ni Nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe. Mwana hamagara kuri 07/8/45/12 cyangwa se 07/8/64/98/28. Muraho neza, bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane? Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho nyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower, umuryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 07/8/34/93/94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, nihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni tugiye makuru uvugwa hanze y'u Rwanda n'amakudura mu gihugu cya Centrafrique. Ho umusirikare w'u Burundi ari mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Centrafrique yiciwe mu gitero cyagabwe ku ngabo z'igihugu hamwe n'iza Bangladesh mu gace ka Grimari muri prefecture ya Waka. Ku wa gatanu cy'umwihariko muteramo ngo ni ku munsi w'ejo nibwo uyu musirikare w'u Burundi yishwe amasaha gitondo ingabo za MINUSCA zirimo iz'u Burundi ndetse za Bangladesh zafashe urugendo zigiye mu bikorwa byo kugenzura uko umutekano wifashe mu bice bya Grimari. Mu nzira zigenda zaje gutegwa n'abarwanyi babagabo igitero bibiri, icya mbere nta muntu upfuye, ariko icya kabiri umusirikare w'u Burundi yishwe ndetse abandi babiri ba Bangladesh barakomereka byoroheje. Intumwa y'umunyamabanga mukuru wa Loni muri Centrafrique Mankeur Ndiaye yunamiye uyu musirikare upfuye ndetse yihanganisha umuryango w'ingabo z'u Burundi ndetse n'iza guverinoma y'iki gihugu, anifuriza abandi basirikare ba Bangladesh bakomeretse gukira vuba uyu musirikare w'u Burundi yishwe nyuma y'abandi
batatu bishwe mu mpera z'umwaka ushize kwa 25 kuza ku 2020 ubone kuri Noheli mu gitero bagabweho n'inyeshyamba basirikare bubiciye mu kare kande kwa kare mu ntara ke mu Burundi bufite ingabo zigera kuri 130 mu bikorwa byo kubungabunga amahoro muri Centrafrique MINUSCA. Komisiyo y'amatora muri Uganda yemeje ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni yegukanye intsinzi y'umukuru w'igihugu n'amajwi 58.34% ahigitse rero Robert Kyagulanyi wamukurikiye uzwi nka Bobi Wine bo bari bahanganye bikomeye wegize amajwi 38.83%. Museveni yagiye kuyobora Uganda muri manda ya gatandatu izarangira amaze imyaka 40 ku butegetsi yatowe n'abantu rero miliyoni 5 151 n'abantu 37. Bobi Wine wari uzihanzwe amaso n'abatari bake yaranashyigikiwe na benshi cyane harimo urubyiruko yatowe n'abagera kuri 375,998. Ku rundi ruhande Bobi Wine we yatangaje ko atemera ibyavuye mu matora kuko ngo yaranzwe n'uburiganya bikagera naho Museveni ahisha isi ibyabaye byose ategeka ko internet ifungwa mu gihugu ku munsi w'amatora ndetse n'umunsi wo gukurikira. Yavuze ko amatora yabayemo uburiganya bukabije aho ibikoresho byagiye bigezwa kuri site bikerewe bamwe bakabura uko batora udusanduku tw'itora tumwe na tumwe turabura ndetse ngo abantu be bamwe bangirwa gutora abandi barafunga. Uretse guhotera bamushyikiye ngo Bobi Wine kandi yavuze ko telefone ye bari bayifunze ku buryo atabashaka guhamagara cyangwa se ahamagarwa. Hari amakuru kandi avuga ko ku munsi w'ejo abasirikare binjiye mu rugo rwe bakamufungirana ku buryo atahava ntago yemerewe gusohoka ndetse nta n'uwemerewe kumusura. Kugeza ubu biragoranye kumenya uko abanyayuganda bakiriye ibyavuye matora kuko magingo aya imbuga nkoranyambaga ndetse na interineti byose biracyafunze. Mu myaka 20 ishize ku itariki nk'ingi ya 16 Mutarama 2021 umusirikare muto yitwa Rashid Kasereka yinjiye mu biro bya Perezida Laurent Désiré Kabila wari umaze imyaka inayoboye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amurasaho urufaya rw'amasasu ano yaje kumuhitana. Hari ku wa kabiri ahagana ku isaha y'isaha 8 ziburi minota mike Rashid wari mu barindaga Désiré Kabila yinjiye muri Palais de Marbre inyubako iherereye mu gace ka Mbinza ni mu mujyi wa Kinshasa. Arasa amasasu abiri Kabila rimwe rifata mu nda irindi mu gikanu yikubita hasi arahwera. Bivugwa ko Rashid nawe yahise araswa n'ingabo zari zishinzwe kurinda Kabila nyuma y'akanya gato ubwo yageragezaga guhunga. Kone Edi Kapende wari umubyara wa Kabila akaba n'umwe mu bajyanama be hafi ni umwe baje gutabwa muri yombi bashinjwa kuba ku isonga ry'abamuhitanye we na bagenzi be 30 bashyizwe muri gereza bakatirwa igihano cyo kwicwa nyuma igifungo cya burundu ariko mu mpera z'uyu mwaka baje kubabarirwa. Tugiye kwamaza ntituba kwamaza turagaruka mu makuru havugwa muri siporo ndetse hamwe na Kuregije. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo ihendutse ite. Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07/788-30-68. 02 turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwaye ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo avoka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Dukomeze mu nzira y'iterambere
na Lifa Trading Limited ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Lifa Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Nubunane Tekno Yes Phone tuba fitigi zaga hemuzo Davuga Come on 16S na Come on 16 Premiere ikesha mafoto kubuga megapixel 64 ifata mafideo muburyo bugezweho bwa slow motion tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premiere Sparks 5 na Sparks 5 Pro pouvoir 4 ibi kumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto amafrigo televiziyo za France za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheri ishyushye na Tekno Yes Phone. Dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Maxoline n'uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ni ingabo ifasha inyubako izirinda ibiza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master tubakora andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga handi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 884. Maxoline.